Na mbere wakigorye, ubundi reka manze nkubaze, wowe witwa nde? Nitwa Dengo. Dengo ni ibiki? Ni ibiki nyine? Murarinyisha nyine, bambwira ngo ubu ngubu uri Dengo. Nyine bisobanuye iki? Ndabizi, bisobanura umuntu wiroteraho. Mwaramutse mwandaya, nakosore, yari yibeshye. Mwaramutse mwandaya, nakosore, mwaramutse mwandaya, nakosore, mwaramutse mwa bantu b'Imana. Murakaramukana agahinda mugasazana. Reka mbwire. Kagabo, uri kugenda wanteruye imyenda yose wenda kuyimvanamo, uri kunjyana. Ndi kukujyana gukora iperereza n'ikontorora mu mudugudu wacu, turebe niba haciye imisoro. Umudugudu se wowe ushinzwe iki? Njyewe icyo nshinzwe mu mudugudu, nshinzwe isuku, nkashingwa no gukontorora abantu ko bameze neza. Urumva nta soni wowe uri ku Hanyuma yose kubwiriza abaturage we kutiherera ngo yose kubanza uyikorere. Hanyuma urabona nsa nawe se? Oya, bijyanye n'abanzi, urebe ukuntu usaya ni igisikogoro cy'ingurube cyo mu itumba. Reka mbwire. Ngira biratangiye, ungabanya utugambo. Hari icyo mbeshyemwo? Icyo ngira ngo nkubwire rero, ndagira ngo tugende turebe abantu mu ngo zabo, cyangwa uwo duhurira nawe uwo ari we wese mu nzira, tubanze tumenye isuku ye. Ibyo birakorwa ko nawe wabanje kujya kwikoreraho isuku, kuko we ntabwo wabwiriza umuturage umubwiriza ngo isuku kandi nawe usa gutya. Ariko biratangiye, hari ikibazo nshaka kukubaza. Hari godoro uzi ihumura? Ushatse kuvuga iki? Uko mbona usa nkayo rya debe izamo. Aho mbwire ka rya rugo, reka nkubwire, wajya ugabanya umudomo wawe. Hanyuma wajya ugabanya ako gafutu kawe. Reka nkubwire rero, niba tugiye kubwiriza isuku mu baturage, banza ugende ukarabe impundu ze tugende. Niba tugiye kubwiriza isuku mu baturage, nawe genda ubanze ushake mukorogo. Oya, ntabwo ari mukorogo, kuko mukorogo ni iy'abagore. Mukesha abagabo wowe. Nawe wisiguze tugende usa neza. Sawa, ndumva utangiye kuzanira hamwe ibintu by'isesereza, tugende. Uri mbere na mbere se tutagabanya utuntu. Nawe ujya ufunga uwo toyi. Reka mbwire Satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire ngenda kureba nka kiriya kigo gikuntu kirambaraye. Kirambaraye nkawe nk'uko urambaraye mu buzima bwawe. Ntabwo narushya nkawe iyo urambaraye n'umugore wawe. Urimo Satani. Hanyuma urabizi neza ko mfite umugore. Hanyuma uriya uriye kariya gafite isura wagira ngo ni iy'inkende, niwe ntazi. Nkaba nanjye afite isura wenda nk'iy'inkende, wowe afite isura mbi n'uburyarya wagira ngo ni ubw'inzoka. Buriya umugore ni nk'umugabo, bose baba bameze kimwe, bafite udusura tumeze neza, urumva tuba tuba dukeye ku mutima no ku isura. Baba bameze, buriya umugore aba ameze nk'umugabo, aba ameze nk'umugabo, baba basa neza n'udusura nk'utw'igikeri. Reka mbwire ngenda. Va kagabo, twe ntabwo dufite udusura nk'utw'igikeri. Hanyuma isura yawe n'iy'umugore wawe ubona bisa gute? Sawa, reka ibyo tubyihorere, tujye kureba kariya kagabo gusa ni kapfuye. Turashize. Umugore wawe. Umugore wanjye yagize iki? Wa mugore Mariseli ari ndi kwiroteraho turi kumwe na wa mugore wawe, ikidamu kimeze neza ariko kikiri isugi. Urimo Satani. Umupira wakigorye. Ntabwo ari gusa. Umugore wanjye zitaka ku mugore wanjye. Mbere na mbere wakigorye, ubundi reka manze nkubaze, wowe witwa nde? Nitwa Dengo. Dengo ni ibiki? Ni ibiki nyine? Murarinyisha nyine, bambwira ngo ubu ngubu uri Dengo. Nyine bisobanuye iki? Ndabizi, bisobanura umuntu wiroteraho. Banza ujya gukaraba, irukanke irukanke, jya gukaraba. Kandi ntayo nagiye gukaraba. Ihute jya gukaraba, ihute Jya gukaraba, ihute, jya ihute. None se wambaye namba ya madamu? Ihute jya gukaraba, ihute jya gukaraba. Urumva buriya hari umukobwa. Mwaramutse mwandaya. Nakosore, yari yibeshye. Mwaramutse mwandaya. Nakosore, mwaramutse mwandaya, nakosore, mwaramutse mwa bantu b'Imana. Murakaramukana agahinda mugasazana. Reka mbwire ngenda nkubwire. Niba apfa ndetse bazanakajyana. Ubundi ubu bugabo ni ubwanyu. Twebwe aho tuba n'aho tugomba kuba turi aka kanya ntabwo hakureba. Icyo dushaka kubamenyesha, turashaka kugira ngo tubabwire ngo turimo turagenda dushishikariza abantu ko bagomba kugira isuku. Urabwiriza abantu isuku kandi usa n'ibishingwe se? Ibishingwe mada. Usa n'ikimoteri ariko babishyiramo. Ako biratangiye kuko nawe utabeshya urabona se n'ikimoteri kibikwamo ibishingwe koko. Ugira uti ntabwo ari ikimoteri gusa ahubwo babikamo ibyaboze. Hanyuma se mubyutse mutumagira muratubaze. Turimo turababwira tubabwiriza isuku, mugomba kugira isuku mu ngo zanyu aho muri kugenda mukambara neza mukaba mufite umutekano. Iyo uza kubiza iby'isuku ntabwo wakabaye usuka uri mu muhanda. Hanyuma urabona se gute ku gakoti kanjye? Urasa n'ibibazo by'iki gihe. Umva mbere na mbere bakwikana. Ibyo se birakureba cyangwa bihuriye n'isuku? Ase wambwiye uko witwa nkabanza ngukorera hano muri system y'igitabo. Nkareba kuri nkareba niba ugira isuku cyangwa niba utayigira. Hanyuma se amaso yawe ari hano mu gitabo warebye nyine ntabwo mbona. Nyine vuga witwa na nyine ugabanye urwo runwa rwawe uri kuzamura hanga. Wifate nka wavukanye ushake kungabanyirizaho nta by'amazina yanjye ahangaha. Icyo nshaka ni izina ku neza cyangwa ku nabi. Ukajya reka nkubwire. Yubu urinda uvuga ugiye kubwiriza isuku mu bantu, ntubanza rero nawe uri kubwira. Reba byo nyuzi ko baturusha isuku. Ibyo ngibyo wakagombye kubimenya kubera ko umeze nk'amase imaze guta ku kanya gishyushye kuko tiya gazi biri kuyazamuka ibifite akantu k'agahuyu. Ni nk'ako ufite. Nabikubwiye. Tega amatwi mbanza umwumve ibyo uvuga. Agahuyu k'amase y'inka kaba kameze nk'umwuka wawe urimo urasohoka. Hanyuma ayo mase aba ameze nk'intoryi zawe zifite akatutututu. Reka kubwiza ukuri nawe ntumunenge cyane. Nikwegera rengizo ndimo ndasatira induba hariya ku kimoteri. Umva rero ndabwiye mwabana. Umva zibaho ngo ntabyo tubwira bihari tampa mukamuzira twigendere. Nakubere nongere ngaruka bakwitane. Batabwe muri yombi. Bakwitane. Ibyo ntago bikureba. Bakwitane. Mwiyana. Reka nkubwire wakagabo. Banza wumve banza wumve ndacyagukeneye mva mu nzira abantu bitambutse. Unyeneye yasabaga abantu. Ntago bagukunda. Reka mbwire. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi.